Naramutsanya kubaba nitwa Jore Jivaneti mfite imyaka 18. Yego waramutse neza. Nyakubaba nzindukiye hano nje gukora interview y'akazi. None se wahamagawe nande? Nari nasomye itangazo ryanyu mwanditse ritanga akazi. None se sha ubu witeguye gukora interview dutangire? Yego rwose nyakubaba. Ok twagiye. None se uburamutse ufite indege yikoreyemo amatafari 500 warangiza ugakuramo rimwe ukarijugunya hanze ubwo wabusigaranye amatafari angahe? Ibyo biroroshye cyane, naba nsigaranye amatafari 199. Ok ngaho mbwira inzira eshatu ushobora gukoresha ushyira inzovu muri firigo. Ufungura firigo ugashyiramo inzovu warangiza ugahita wongera ugafunga firigo. Ok ngaho mbwira izindi nzira enye ushobora gukoresha ushyira urukwavu muri firigo. Ufungura firigo ugakuramo ya nzovu washyizemo ugashyiramo urukwavu ubundi ukongera ugafunga firigo. Ariko sha uzi ko uri umuhanga, niwitwara neza ndaguha akazi, ariko interview ntabwo irarangira turacyakomeje. Bose nta kibazo komeza umbaze. Ok ngaho mbwira sha, uyu munsi intare yagize umunsi mukuru w'amavuko, inyamaswa zose zirahari uretse inyamaswa imwe, iyo nyamaswa ni iyi itabonetse mu munsi mukuru w'intare. Yewe bose nyuma yo kubitekerezaho nsanze inyamaswa itagiye mu munsi mukuru w'intare ari urukwavu, kubera ko urukwavu rwari ruri muri firigo. None se nigute uriya mukecuru twabonye ku kiyaga ari buje gusohora kwambuka kiriya kiyaga, kandi tuzi ko twese habamo ingona nyinshi? Yewe bose wihangayika, kuko uriya mukecuru ntabwo ari buribwe n'ingona, kuko ingona zose zagiye mu munsi mukuru w'intare. Ubwo rero umukecuru ari bwambuke neza nta kibazo. Ariko yewe mwawe uzi ubwenge pe. Ariko reka nkubaze ikibazo cya nyuma nugitsina ndanguha akazi. None se kuriya mukecuru byaje kurangira apfuye ni ukubera iki? Yishwe n'iki? Yewe bose ndakeka yarohamye mu mazi rwose. Oya yewe uratsinzwe pe, uriya mukecuru yishwe na rya tafari wajugunye uri mu ndege, niryo ryamwishe. Ngaho igendere uratsinzwe. Banyeshuri rero nizere ko mwakoze homework nari naraye mbahaye. Ariko prof buriya ushobora guhanira umuntu ikintu atakozera? Oya rwose ntibishoboka, ibyo ni ibintu byumvikana. Ewe mani shimu. Prof naragize ubwoba kuri bungo bite, homework waraduhaye ntayo nakoze. Ubwo rero byumvikane ko utari bunkubitire ibintu ntakoze. Yewe sha Jori, nkurikije ukuntu uri umuswa, wowe nibyo utakoze nabiguhanira. Ni wowe muswa muri ikarasi yose, none urimo urarenga ukavuga amagambo nk'ayo ngayo koko? Ndabiguhanira pe. Ariko prof ntabwo rero wifashe ukanyita injiji, biba byumvikana ko wowe uri umuhanga. None se niba uri umuhanga ngirira ijambo, kabaye barivuga gute mu Cyongereza? Mbese nyine urebye ka barivuga kabaye we byiza cyane, byumvikane ko nawe uri injiji. Braho ni mushiki wa Jore Jivaneti, nabasabaga ko mwakanda follow cyangwa subscribe kugira ngo mujye mubona komedi ziwe. Murakoze.